ntago ari uko nagarutse mu matika ariko ndi butikuremo gatoya erega ntuzayasezera ariko ndi butikuremo gato muri iki kiganiro kuko hari ibintu ureba by'ukuri nawe ugahita uvuga ngo ni uko abantu nkunda kubaha inkoni babaza cyane iryana navuga ngo ndetse amatiku abantu bakisumbukuruza bakanarenza ni gute umuntu azavuga ngo jisitereka amatiku ariko ntabashe gucyaha n'umukecuru w'imyaka mirongo ingahe ngo amubwire utireka amatiku uyu mumama witwa Rayira n'ejo bundi numva twaravuganye yego ariko njye ntago ndahura na Rayira nta nubwo na telefone ye nayifashe ndi kumwohereza amafaranga ariko ntago ndahura nawe cyangwa ngo telefone yego by'ukuri hari ukuntu ureba ikiganiro wamara kukireba ukumva agahenda karakwisha yakoze ibiganiro mu minsi yashize yego yita abantu igobe nyine adushyira mu igobe nubwo njye yaje kuri inkuramo n'umubyeyi witwa Mugwiza njye Mugwiza ndanamukunda aravuga nyine aba bamama bo ubwabo baba barongeye bahita batakana ku rwego rugize ute rukomeye cyane Rayirazana ibya pase yahawe Mugwiza nawe nk'utari pfana ahita azabanza gutondorera plante Rayira yambara rero njyewe ibyo kiganiro naraye nkibonye ndababara ndavuga uti by'ukuri aba mama reka mbanze nze mbagira inama nk'ababyeyi bose babyaye Mugwiza ntago ari umuntu wakagombye kubabazwa nuko bavuga ngo yarashaje imisatsi y'abapfu ubwayo irazi ikagutwikira ubundi barakubwira mu bushakashatsi mu bijyanye na spirituality barakubwira ngo umusatsi wawe ni insakaza amajwi ukanaba inyakira amajwi y'ubutumwa buturuka mu ijuru nibyo iyo ukase umusatsi wawe uba witandukanyije n'ijuru mu bijyanye n'imigisha no guhabwa amakuru arivamo ibyo ngibyo oya wenda ntabwo wava ngo ntuzongera kwiyogoshesha ahubwo uburyo ugomba kwiyogosheshamo ese ubundi reka nkubaze ko duheruka sida ko duheruka kanseri yogosha abantu na sida isigaye bogosha iki kintu ngo na sida isigaye bogosha ubwo nyine bishatse kuvuga ko Rayira arwaye sida ntago tungana mu myaka no muri experience rwose y'isi no mu bwenge bw'isi buryo umuntu mama nka Mugwiza aba afite reka nkubwire ngo ubunararibonye bwinshi afite ubunararibonye nimba none se kukirayira kuba yamwita umukecuru byahita bizura akantu kaboze bigatuma bajya mu mateka bo ubwabo baziranyeho nabo babizi none aha murabituzanira kuri iyi mihanda ngo bigende bite aha nituza tukicara tukavuga muvuge ngo twibasiye iki abamama ibyo byose bije mwahanga none se mwababyeyi mwe by'ukuri nubwo Mugwiza ari mukuru ariko Rayira nawe si umwana nizere ko ariko aha hantu ibyo bari kuvuga nta gusebanya kurimo kuteye ubwoba cyo guharabikana wenda none sabwo urumva batari guharabikana ubu Rayira nawe araje asohora ibindi ni gute muri bwumve ko twe turi buceceke kanange mbabaza ikibazo namwe mudukurikiranye ko murimo muvugana ni gute mwumva ko Justin we ari buceceke ngo akaryumaho rero akantu kambabaje kurusha kandi ni ukuntu mama nizera nka Mugwiza nimba ari umujinya bimuteye nimba ari ibindi bintu yabwiwe hirya bitari byavugiye kuri YouTube sinzi icyatumye abivuga yavuze ngo Rayira azakenyuke nanjye icyo kintu nicyo sinzi ko nabivuga na Mugwiza azare ibiganiro byacu ririya jambo ariko sinzi cyabimuteye kuko ntago ariko narimuzi sinzi ririya jambo kuko yaryikijeho arivuga gatatu avuma Rayira kankubwire nk'ubu kuntu ibintu bigenda bigahurirana wibwira ko nk'ubejo Rayira apfuye shasi kubase ko Mugwiza yamubazwa gusa rero sinibaza haba abamama babiri ahubwo mwababyeyi ko mutubwira ngo tureke kuvuga ku babyeyi
mukaba muri kwivuga noneho biragenza bite ndabimenye ako niko Gatiku nashakagamo rero kumbi mwambwaga ko tubavuga mushaka kwivuga wenda Rayira nawe aravuga ngo ibyo Mugwiza yatangaje ni ibinyoma ntago aba ari byo bene ibyo bintu guharasingana reka nkubwire Gasa ntitukabeshya abantu ibi bintu barimwo bavugana bose birenze urwego n'imitekerereze mbibutse ko bari gukora n'ibintu bigize ibyaha banze nanabibutse kubera ko ntago Mugwiza akagombye kwifuriza Rayira gukenyuka ngo abana be ngo ntibazigire babona ubukecuru bwe atezapfa akenyutse nibyo mwifurije yego kabiri ntago Rayira nawe yakagombye kuza avuge yibutse Mugwiza ko yatanzwemo pasi nimba hajemo gukenyuka kwa Rayira hakazamo gukenyuka kwiwe uyu mumama aratwiteketse nimba mwarambeye buriya umubyeyi atwite hari amagambo atakwiye kuvugirwa mberetse gato kuki ukata imisatsi yawe ukumva washyiraho biriya biperike biva mu bwoya bw'imbwa ni ukubera iki nabyo bitari bishyashya wagiye utoraguriza mu masaro warangiza ukaza kunyitendekaho wese ugusebanya ubundi abagore b'abanyafurika mufite imbaraga zikomeye cyane zihambaye ariko barabafashe bagenda bapfundikira ihangane rero ikintu kijyanye no gusaza cyo ntuzigere wongera kugaruka kwibwira ko ari cyo wakubitisha umuntu kubera ko mu by'ukuri wowe na mama wawe mbabarire kunze banzanyemo mama wawe n'abana bawe mufitanye isano ikomeye cyane wakagombye kuba wubaha Imana imbabarire ko nari ngiye gukandagira mu yindi supu numvise yakuvuzweho ariko aho ngaho reka mpihorere mbwire mwaba mama mwe mwese muranakuzerega mwese maye mureke kwitana mureke gutuma isi bota mureke gutuma Mugwiza ndakubaha Rayira ndakubaha ubwo butiku ni mubuvemo ahubwo nimushake mwebwe kwihuza nimba bibananiye nimushake abantu n'inshuti zanyu basi aho zaba ziri nizibahuze nta mumama wakakwiye kuza kubwira undi ngo na azakenyuke nta mumama wakagombye kuza abwira undi uti wa mukecuru bagutanzemo na pase kubera ubukecuru bwawe pasi iranga ntago ibyo mwagakwire kubikora nta nubwo bibabereye ingano mufite n'igihagararo ntibibabereye ibyo bintu tuvuge nk'ubu nk'iyo sida ivuzwe Rayira abaye ayifite wagize ngo si igikomere atakira ntago yagikira habaho n'inkuba yayikubitisha Mugwiza yari guhagara nk'umuntu mukuru Mugwiza ye kandi abihakana birabihakana birashoboka ko bijya batari nabyo cyangwa nanjye ndavuze ngo niyo byarabayeho ntago Mugwiza byakamubereye nk'igikomere ku rwego yakagombye kwicara adasinziriye agafatika yakandika ahubwo Mugwiza nk'uko inama ze tuzubaha tunazemera na n'ubu turazubaha tukanazemera ntago yari gusubizanya muri ubu burakari kandi nanone mbwire Rayira urabona ikibuga kiracuritse Rayira nkubwire ikibuga kiracuritse urabona ko gikucurikiranyeho wigumye ujya kuri kamera uri kwataka aba bamama ahubwo wakwicaye nk'uko wabavugiraga nimba banakwipakuruye ko batari bakeneye ko babera umuvugizi nk'ubu ngubu ejo utangiye ukajya mu bitaro twavuga uti ya mivumo ya Mugwiza ejo upfuye twavuga uti Mugwiza yari yavuze ngo ntazarame ngo akenyuke urupfu rwe rukamukurikirana yego kandi koko nimba Mugwiza koko ari umurangi nk'uko abivuga byanaba umuntu akaza akavuga turagakenyuka undi akaza akavuga uti nyecuru bayitangamo pase biranga undi akaza akavuga uti icyatumye bimuka ahantu n'abagabo bahasimburanwaga bari barambiwe urusaku ese ubundi ubwo urumva urusaku bari barambiwe ari uruhe
ntago mbizi. nyine ni rwa rusaku. Gasaro TV. Turabasuhuje aho muherereye mu mpande zose z'isi, tubabwira ko tubakunda cyane. Uyu munsi turi kumwe na Revera. Ni Revera Justin harya cyane, Revera Kizimana Justin. harya ngo witwa izina rimwe. Umeze gute mukozi w'Imana? Ndashima Imana. Ni amahoro. Urebye gusa nta mahoro rega yo mu isi buriya ujye ubibwira n'abantu. Mu isi nta mahoro tuhabonera. Yego. Ubona ibyo kurya ukabura bubiha. Ukabura abantu bigaburira. Yego. Ubona abantu ukabura uko bajya ku ishuri. Yego. Mbese nta mahoro yo mu isi byo, ariko nonaha mfite umutuzo n'umutekano. Nkaba ndi n'umwe mu bantu bari kugeragezwa cyane muri iyi minsi. Gute? Gute? Mfite intambara zikomeye nyinshi, ariko inyinshi ziganjemo ubukene. Shase si buri hose bunora? Buri hose ariko birakaze noneho kuri njye. Shani yatari kweri. Urebye ni danje. Ariko nyine matunda yikombele. Cyane. Ibyiza bindumva biri imbere. Biri imbere. Kandi burya ibyiza Imana ibidutegurira kurenza iby'uyu munsi. Sibyo? Cyane. Amakuru yandi. Amakuru umeze neza. Ariko impamvu nicaye Gasaro nakubwira ndashaka kuza. Ntago ari uko nagarutse mu matika ariko ndi butikuremo gatoya. Erega ntuzayasezera. Ariko ndi butikuremo gato muri iki kiganiro. Kuko hari ibintu ureba by'ukuri nawe ugahita uvuga ngo nuko abantu nkunda kubaha inkoni babaza cyane iryana. Navuga ngo ndetse amatiku abantu bakisumbukuruza bakanarenza. Ni gute umuntu azavuga ngo jistereka amatiku ariko ntabashe gucyaha n'umukecuru w'imyaka 40 ingahe ngo amubwire utireka amatiku. Urumva nguvuga ngo rero abantu nimba sinzi ibyo ubu ngubu natangiye no kubaza ibyo bita amatiku nayahe. Gusa nta muntu nzongera kuvugaho byo narabibasezeranije, ariko hari igihe ubona inkuru ukumva rwose ibitekerezo biraje. Yego. Kumva hari ikintu wayitangazaho, ukumva hari ikintu wayivugaho. Nje rero showbiz ntago nza muri iyi mihanda kugira uwo ngira icyo mpfa nawe cyangwa ngo ngirane beef nawe. Ariko hari ibintu wumva ukumva birimwo n'ibindi bintu bikomeye. Yego. Urumva? Ibaze ubyutse mu gitondo ugasanga umuntu yavuze ngo imisatsi ufite ni y'abapfu. Nzise ko atari y'abapfu nambabazwa n'iki? Uzi ko atari y'abapfu? Buriya rero reka nkubwire Gasaro. Umuntu pe ashobora kukuvugaho ibintu runaka. Yego. Ukereka abantu ko utababaye. Yego. Ariko uburyo uba washize. Bishatse kuvuga iki? Kanikomereza ikiganiro. Mpite nanakubita mbangura kuko nge ntago nyishaka gutinda imbere ya kamera. Yego. Uyu mumama witwa Rayira. Nejo ndi numva twaravuganye. Yego. Ariko nge ntago ndahura na Rayira. Nta nubwo na telefone ye nayifashe ndi kumwohereza amafaranga. Ariko ntago ndahura nawe cyangwa ngo telefone. Yego. Byukuri ari ukuntu ureba ikiganiro wamara kukireba ukumva agahenda karakwisha. Yakoze ibiganiro mu minsi yashize. Yego. Yita abantu igobe, nyine adushyira mu igobe. Nubwo nge yaje kuri inkuramo. Ariko ibintu yavuze ukurikije amaso nyine ukareba kuri. Hari ibyo waho ukuri wenda ahandi nawe arabizi ko yaba yararengereye. Bitewe n'ibyo yatubwira guti kuki mwataka abamama mukataka abamama mukataka abamama. Kandi koko nawe washyira mu gaciro ugasanga abamama warabatatse koko, ugasanga ufite nk'abamama 7 wagize ute watatse. Arakoze ibiganiro turavuze hazamo ibyuko agiye kujya koko Roda mujyanye muri ribu. Noneho haza kugaragara n'umubyeyi witwa Mugwiza. Nge Mugwiza ndanamukunda. Aravuga nyine aba bamama bo ubwabo baba barongeye
bahita batakana ku rwego rugize ute rukomeye cyane. Rayira azana ibya pase yahawe Mugwiza nawe nk'utari pfana ahita azabanza gutondorera purante Rayira yambara, ashyira ibiciro bya purante hariya, avuga ko iyo Rayira yambara niyo bogosha abapfu. Rero njyewe ibyo kiganiro naraye nkibonye ndababara, ndavuga uti by'ukuri aba mama reka mbanze nze mbagira inama nk'ababyeyi bose babyaye. Mugwiza ntago ari umuntu wakagombye kubabazwa nuko bavuga ngo yarashaje. Imisatsi y'abapfu ubwayo iraza ikagutwikira. Ubundi barakubwira mu bushakashatsi mu bijyanye na spirituality, barakubwira ngo umusatsi wawe ni insakaza amajwi, ukanaba inyakira amajwi y'ubutumwa buturuka mu ijuru. Nibyo, iyo ukase umusatsi wawe uba witandukanyije n'ijuru mu bijyanye n'imigisha no guhabwa amakuru arivamo. Ibyo ngibyo oya wenda ntabwo wava ngo ntuzongera kwiyogoshesha, ahubwo uburyo ugomba kwiyogosheshamo. Ese ubundi reka nkubaze ko duheruka sida, ko duheruka kanseri yogosha abantu, na sida isigaye bogosha. Iki kintu ngo na sida isigaye bogosha, ubwo nyine bishatse kuvuga ko Rayira arwaye sida. icyo kintu nicyo nibashije. Noneho rero kuba nanjye reka mbivuge, njyewe Mugwiza mwubaha nk'umumama mukuru. Oya tunabyemere, Mugwiza afite ubunararibonye, nta hantu ahuriye natwe ntagangana natwe. Noneho ntago tungana mu myaka no muri experience rwose y'isi no mu bwenge bw'isi. Buryo umuntu mama nka Mugwiza aba afite, reka nkubwire ngo ubunararibonye bwinshi. Afite ubunararibonye. Nimba none se kukirayira kuba yamwita umukecuru byahita bizura akantu kaboze, bigatuma bajya mu mateka bo ubwabo baziranyeho nabo babizi. None aha murabituzanira kuri iyi mihanda ngo bigende bite? Aha nituza tukicara tukavuga, muvuge ngo twibasiye iki abamama. Nk'ubu Mugwiza aravuze ngo Rayira ariho purante y'abapfu, avuze ko kanseri zogosha ko arizo zogosha, sida yo nayo isigaye bogosha tubimenye. None se ikindi araje avuze ukuntu ngo Rayira aho yabaga yahimutse kubera ikibazo cy'abagabo ba hato na hato. Ibyo byose bije mwahanga. None se mwababyeyi mwe, by'ukuri nubwo Mugwiza ari mukuru ariko Rayira nawe si umwana. nizere ko ariko aha hantu ibyo bari kuvuga nta gusebanya kurimo kuteye ubwoba cyo guharabikana. Wenda sabwo urumva batari guharabikana. Ubu Rayira nawe araje asohora ibindi. Ni gute muri bwumve ko twe turi buceceke? Kanange mbabaza ikibazo namwe mudukurikiranye ko murimo muvugana. Ni gute mwumva ko Justin we ari buceceke ngo akaryumaho? Rero akantu kambabaje kurusha kandi ni ukuntu mama nizera nka Mugwiza, nimba ari umujinya bimuteye, nimba ari ibindi bintu yabwiwe hirya bitari byavugiye kuri YouTube, sinzi icyatumye abivuga. Yavuze ngo Rayira azakenyuke. nanjye icyo kintu nicyo sinzi ko nabivuga. na Mugwiza azare ibiganiro byacu ririya jambo, ariko sinzi cyabimuteye kuko ntago ariko narimuzi ko Mugwiza ni umuntu watangaga ibitekerezo, ni umuntu dufata nk'umubyeyi wacu tukibaza. ntago ngende kumuvuga gutya mwihohoraho. Umubyeyi akifuriza umwana mwubaha nk'umubyeyi, mwubaha nk'umuntu wangira inama, mwubaha nk'umuntu nanatanga igitekerezo kuri YouTube, yanakora n'ikiganiro yanavuga uti Juste ceceka, nkahita nceceka. Sinzi ririya jambo kuko yaryikijeho arivuga gatatu, avuma Rayira. Kankubwire nk'ubu kuntu ibintu bigenda bigahurirana. Wibwira ko nk'ubejo Rayira apfuye, shasi kwese ko Mugwiza yamubazwa gusa ariko hakorwa investigation. Reka da nyine nuko, ariko tekereza muri societe tuvuge ko nta n'uwamufunga. Urumva hari ibintu biba bidakwiye kuvugirwa hano kuri iyi mihanda, kuri social media. Ibyo wanabyandikira umuntu tuwanyiza umukecuru nawe uzakenyuka.
ariko kuza kuri kamera ukavuga ngo wavuze ngo ndi umukecuru kandi koko Mugwiza ni umukecuru, ni umubyeyi. Nge numva mukecuru ari umuntu ushobora, hari nk'abantu ari nk'igihe tubwira nk'umuntu wamwashye uti muze, ukumva wenda niko kantu wari kumubwira kandi unamuruta, ariko ubwo akantu akoze ukavuga uti muze. Rero sinibaza haba abamama babiri, ahubwo mwababyeyi ko mutubwira ngo tureke kuvuga ku babyeyi, mukaba muri kwivuga noneho biragenza bite? Ndabimenye. Ako niko Gatiku nashakagamo rero. Kumbi mwambwaga ko tubavuga mushaka kwivuga, ariko ibyo muri kuvuga byo birakomeye, birakomeye pe. Birakomeye. Rayira yavuze ibya pase, numva nta birenze. Ariko Mugwiza kira kiganiro yagikoza ababaye, aracitegura, yari afite agahinda. Birashoboka ko hari ibindi bintu Rayira yavuze yabwiye Mugwiza ku ruhande. Reka nkubwire Justin, ntago abantu twese dufata ibintu kimwe. Ngewe icyambabaza sicyo cyakubabaza. Ashobora kuba Mugwiza bavuga ngo ese nimba umuntu yatinyuka yenda akanyita umukecuru, sibyo bitewe na rangaje ari kubikoreshamo, ahubwo tukibaza haba hari ikindi kintu Rayira na Mugwiza bapfa biragaragara. Nakubwiye ngo bazukuye akaboza, ahubwo nibo bashakanaga. Kuko ntushobora kumbwira ngo wenda Rayira nawe aravuga ngo ibyo Mugwiza yatangaje ni ibinyoma. Ntago aba ari byo bene ibyo bintu guharasingana. Reka nkubwire Gasa, ntitukabeshya abantu, ibi bintu barimwo bavugana bose birenze urwego n'imitekerereze. Mbibutse ko bari gukora n'ibintu bigize ibyaha, banze nanabibutse, kubera ko ntago Mugwiza akagombye kwifuriza Rayira gukenyuka ngo abana be ngo ntibazigire babona ubukecuru bwe. atezapfa akenyutse nibyo mwifurije. Yego. Kabiri, ntago Rayira nawe yakagombye kuza avuge yibutse Mugwiza ko yatanzwemo pasi. Ariko kugeza uyu munsi ku mpande zombi nta makuru dufite, cyo simenyetso bigaragaza ko ibivugwa rukuri ku mpande zombi. Reka nkubwire nje ibyo ndi kwivugira n'ibyo bivugiye. None se reka ukuri ubundi ni ikigasa. Ukuri ngewe nkumfata nk'ibintu bifite ibimenyetso. Ikimenyetso kirenze ku umuntu yaza akavuga uti ngewe Rayira azakenyuke. Urumva? Nimba hajemo gukenyuka kwa Rayira, hakazamo gukenyuka kwiwe, uyu mumama aratwiteketse nimba mwarambeye. Buriya umubyeyi atwite hari amagambo atakwiye kuvugirwa. Mberetse gato. Kuki ukata imisatsi yawe ukumva washyiraho biriya biperike biva mu bwoya bw'imbwa ni ukubera iki? Nabyo bitari bishyashya wagiye utoraguriza mu masaro. Warangiza ukaza kunyitendekaho. Wese ugusebanya. Ubundi abagore b'Abanyafurika mufite imbaraga zikomeye cyane zihambaye, ariko barabafashe bagenda bapfundikira. Ihangane rero, ikintu kijyanye no gusaza cyo ntuzigere wongera kugaruka kwibwira ko ari cyo wakubitisha umuntu, kubera ko mu by'ukuri wowe na mama wawe, mbabarire kunze banzanyemo mama wawe n'abana bawe mufitanye isano ikomeye cyane. Wakagombye kuba wubaha Imana. Imbabarire ko nari ngiye gukandagira mu yindi supu numvise yakuvuzweho, ariko aho ngaho reka mpihorere, kuko umubyeyi ntago ari uba wagutumye. Umubyeyi ntago ari uba wagutumye, kimwe nuko abana bawe badakwiriye kugira ipfunwe by'ibyo uvuga, kuko nabo ntago bagutuma. Uburenganzira bw'umuntu mukuru. Nakamara amazi. Abo bamama uri kumva nta kindi kintu bafitanye, kuko atari batagifitanye ntago Mugwiza yatinyuka kuvuga aya magambo. Ariko ibi bintu byose nimba mbyibuka neza byaje muri saga y'umumama witwa Pastor Mutesi. Mugwiza we nubwo byaje muri saga bibyukijwe n'iki? Bibyukijwe nuko Mugwiza ejo bundi yavuze mu magambo ye ati reka mvuge nanjye yarambwiye gute ko
yatinyutse ngo kwita abagabo imbwa. aha aho hantu Rayira we yari abivuze kubera iki? Kubera Mamasha Rirene biraje, ndetse aranamugwiza yavuze ngo kuki uvugira abantu batagutumye. Yego. Reka rero mbabwire mwaba mama mwe mwese muranakuze rega mwese maye, mureke kwitana mureke gutuma isi bota, mureke gutuma Mugwiza ndakubaha, Rayira ndakubaha, ubwo butiko ni mubuvemo. Ahubwo nimushake mwebwe kwihuza nimba bibananiye, nimushaka abantu n'inshuti zanyu basi aho zaba ziri nizibahuze. Nta mumama wakakwiye kuza kubwira undi ngo na azakenyuke, nta mumama wakagombye kuza abwira undi uti wa mukecuru bagutanzemo na pase kubera ubukecuru bwawe pasi iranga. Ntago ibyo mwagakwire kubikora, nta nubwo bibabereye. Ingano mufite n'igihagararo ntibibabereye ibyo bintu. Murekeraho pe, ni murekeraho, kuko uri kumva ko ibyo twe twita social media byarenze ikindi kintu. Nimba hari kuzamwe amazina y'ababyeyi, hakazamo amazina y'abana, hakazamo imisatsi y'imbwa, aho wirirwa uyitoraguzwa, by'ukuri reka mvugisha ukuri, ntago Rayira atoraguzwa imisatsi y'imbwa, sibyo? Urumva harimo guharabakana no gusebanya. Ntago Rayira yitoragura, wenda navuga uti igura make, kandi nabwo ntago ibyo byagakwiye kuza kuri iyi mihanda. Rayira nawe ntago ari wo kuza kwicara kuri iyi mihanda avuge ngo uriya mukecuru ibiki n'ibiki yakubiswe mu pasi biki. Ntago ibyo biba bikwiriye. Ahubwo nk'uko mwadusabye kuva muri aya matiku tukabibemerera, ibindi ni mu byihorere, dukora ibindi biganiro birahari, inkuru zirahari. Ntago rero biba bikwiriye by'ukuri nk'ababyeyi nkamwe. Buriya reka nkubwire, hari ibintu ngiye najya nkinamo buriya Gasaro. Ntago nafata umuntu nkamugwiza n'imyaka afite n'uko angana ngo avume ceceke byasohora. Burerega umuntu ukuruta hari ubutwara banagufiteho, umuntu ukuruta buriya hari ubutwara bagufiteho. Nuko tuba twanga kubivuga no kubyinjiramo cyane, ariko nta muvumo Mugwiza yavuma Rayira utamukurikirana. Oya. Nukuri cyane ko Mugwiza ababivuza ababaye. Nibyo n'abantu bavuze muri comment ati nubwo mbe tubonye Mugwiza nuvuga ngo ababivuza ababaye. Njewe rero Mugwiza ndakwinginze kubw'imbabazi z'Imana uvumure Rayira. Hari ibintu rega twebwe twita ngo ni ibya showbiz. Buriya umumama nk'uriya mukuru ushobora kubabazwa n'ikintu wamuvuze n'icyo umuvuze, tubwire abantu ko ari inzika za none n'izahashize. Kandi abantu ducike ku bintu bimeze gutya Gasa. N'urugero nk'ubu ibi bintu bishobora gukomerana Rayira cyangwa bigakomerana na Mugwiza, ntawumenya aho ibibuga byicurikira kuri iyi mihanda cyangwa n'ahandi. Ariko mbibutse ko bagonganye mu bintu batakagombye kugonganiramo. Nukuri. Urumva? Ni ukuvuga ngo ni Mamasha Rirene uvugiye hariya, ni Justin usubirije hariya, Nezekeri usubirije hariya, none birangiye bifashe ibindi bintu twe tutari tunazi. Aruwanditse comment ati ngo sida, nsomere iyo comment. Iyi comment iravuga ngo sida nayo ikuraho imisatsi, ubwo ninde uyirwaye harahiye koko. Aha hantu rero ahangaha harimo ikibazo gikomeye. Urumva abantu bose babona Rayira nk'urwaye sida kuko niba bari kuvugana, niba bari kuvugaho. Ariko nk'ababyeyi ntibikwiye. Buriya ni muduhana natwe tukageraho tubahana mujye mutwumva ko natwe tuba twabumvisha. Ntago byari bikuriye ko Mugwiza yicara atondora uburyo Rayira yambara plante y'imbwa n'iy'abapfuye, ko izindi atazibona,
ntago yagakwiye kwicara nk'umubyeyi ngo atondore uko Rayira yimutse ahantu kubera abagabo, ntago yakagombye kwicara ngo atondore yuko Rayira ko kanseri zogosha kuki sida zo zaba zarabogoshe, ntago yakagombye kwicara ngo atondore avuge mu kanwa ke avuge ngo nawe uzakenyuke kuko ni umumama mukuru. Ubu dushyize kuri balance, Rayira ni umwana, n'igihe ibyo avuga yaba ari iby'ubwana, ariko Mugwiza ni ibintu yatekereje. Rero icyo nabwira Mugwiza, nuza kuvuga umwana kuri izi mbuga zacu abenshi baraza kugutera amabuye ntibakwemerera. Oya, niba nantera amabuye bibuke ko Mugwiza umwana ashobora, none se ungure kankubaza, ubu umwana nimba muteye ibyondo nawe amusubiza ibindi, nimba muteye ibyondo nawe amusubiza ibindi, none se ubwo imbere y'abantu biri bwitwe ngo iki? Kandi hambere narababwita YouTube iriho abafana, izi comment mubona n'iz'abafana. Dore ni nabyo Bosco Jean yambwiraga ngo nta bakunzi dufite abafana. Ni ukuvuga ngo rero kubera yuko atari abafana ari Rayira rwose nge ndamucyashya. Aza hano Rayira yavuga ugabana comment zamushyigikiye, undi yavuga comment ugasanga niwe ziriho. Ni ukuvuga ngo rero njyewe icyo nivugira mu muco nyarwanda, ababyeyi nimba tugezeho ababyeyi bafite imyaka ingana kuri ya bombi, umwazi uti sida iki inkecuru barayijyanye bayitangamo pase biranga, iryo ntago ari ijambo ryo kuvugwa nk'umuntu nka Rayira rivuga kuri Mugwiza. Ni ukuvuga iki rero, abantu nibubahane, ni abamama rwose, ni mwebwe muvuga ngo turabavuga ariko ntago tubavuga, nk'ubu mwebwe muri mu biki, ni mwubahane muhana agaciro, ibyo by'imisatsi ntitunabikeneye, ibyo byo gukenyuka ntitubikeneye, ibyo byo kuba umuntu ari inkecuru ntitubikeneye, ahubwo abantu ni mureke babeho hano. Ubu suretse abafana n'ibiki, abantu bari kugwirizaho ibiki, bari kuvuga bavuga iki? Ntago byoroshye. Rero ni ukuvuga ngo uyu munsi ntago bakogombye kwicara barimwo baharasingana. Tuvuge nk'ubu, nk'iyo sida ivuzwe Rayira abaye ayifite, wagize ngo si igikomere atakira? Ntago yagikira, habaho n'inkuba yayikubitisha Mugwiza. Hari n'ubundi buryo yakwirengera ko nawe yaba amukoreye ikintu kigize ute gikomeye. Ubwo uzi nk'uko umumama aratwite, njye nubaha abamama batwite buriya pe, sinzi impamvu abamama batwite baba bari ku musozi utoroshye. Uza ariko gutwita ukabona urabyaye. Niyo mpamvu nababwiye ngo njyewe ntago navugaga Rayira ntabizi ko atwite. Niyo mpamvu bamusabye imbabazi ko arabafashe ko Rayira ashobora kuba yarakwishyuye. Hoya, njyewe naretse kumuvuga kuko nahise menya ko atwite. Buri umubyeyi utwite aba afite umusozi ari guterera ukomeye. Tekereza umuntu ariko ikintu gishobora gukanga agaburira n'ubuzima. Rero icyo nabwira Rayira, nanone namenye ikindi kintu ahanganye nacyo, ibintu rwose abigema ari uko yamaje kwibaruka uriya mwana. Nahagarika ibintu by'ibiganiro nk'ibi abigema amaje kwibaruka uriya mwana, kuko ari ibintu ashobora gukina nabyo akavuga uti njyewe wenda nzi kuvuga, ntago njya nkangwa n'amagambo n'iki, umuntu akamuturira ikizibiti hariya kigahita kimushyira ahantu uriya mwana akabihomberamo, ugasanga arayadasinziriye ashaka ibimenyetso no gusubiza uwo muntu. Urumva? Ugasanga umwana arananiwe, umwana afite ikibazo, njyewe nguye ikintu mba ndi kureba n'uriya mwana uri mu nda adatwite rwose, njye twari kugera nayo rwose akavuga nkavuga, ariko umumama utwite aba ari uwo kubahwa. Aha nibyo yakora ukabirenza ingoyi kubera twite. Ariko birababaje, buriya uzi ko umubyeyi utwite yizera ko yabayeho yabyaye. Ubu nk'uyu muvumo wa Mugwiza ubundi mwawumvishe mwebwe, ni umuvumo ukomeye. Uzakenyuke, abana ntibazabona
ubukecuru bwawe ntabwo ari ijambo ryiza abanyarwanda ni ukuri ntabwo ari ibintu byiza ni ibintu bigaye abamama ntibigaye rwose nibareba ahantu bicara baganire ibi bintu babivemo bakora ibindi bintu birahari kuko sinzi inyungu umugwiza afite yo kuba yakwangiza izina rya Rayira sinzi inyungu Rayira afite yo kuba yakwangiza izina rya mugwiza ariko nibabirekeraho ibyo bintu ntacyo bimaze nibiyunge nibabe maso shitani atabaga bamwe ibitero Rayira nimba yaravuze ngo mugwiza ni umukuru w'abacwezi ni umukuru w'abarangi ariko yavuze ko ari prodi yabyo uri umubyeyi rero ntuza mugwiza numva nanjye ikiganiro nabonye avuga ko ari umukuru ari umuyobozi w'abarangi ntabwo ari kabihakana urumva rero ntago imyemerere y'umuntu nta muntu uba wemera ubundi kuyitsikamira kuko buri muntu wese yemera uko ashaka rero ntago mugwiza yakabigizemo bifu ariko akantu kababaje mugwiza nako kantu ka pasi niyo kaba karabayeho mugwiza yari guhagara nk'umuntu mukuru mugwiza we kandi abihakana birabihakana birashoboka ko bijya batari nabyo cyangwa se nanjye ndavuze ngo niyo byarabayeho ntago mugwiza byakamubereye nk'igikomere ku rwego yakagombye kwicara adasinziriye agafatika yakandika ahubwo mugwiza nk'uko inama ze tuzubaha tunazemera na n'ubu turazubaha tukanazemera ntago yari gusubizanya muri ubu burakari kandi nanone mbwire Rayira urabona ikibuga kiracuritse Rayira nkubwire ikibuga kiracuritse urabona ko gikucurikiranyeho wigumye ujya kuri kamera uri kwataka aba bamama ahubwo wakwicaye nk'uko wabavugiraga nimba banakwipakuruye ko batari bakeneye ko babera ubu muvugizi basaba imbabazi yikorera izindi nkuru kuko rwose nimugumya kuzana ibi isi iri bubote kandi natwe turabotota kuko biragoranye cyane aho mwatubwira ngo turababangamira rimwe mwibangamira rero ngewe ikintu narinje kubabwira nimugarukirize ibyinaho nk'ubu ngubu ejo utangiye ukajya mu bitaro twavuga uti ya mivumo ya mugwiza ejo upfuye twavuga uti mugwiza yari yavuze ngo ntazarame ngo akenyuke urupfu rwe rukamukurikirana yego kandi koko nimba mugwiza koko ari umurangi nk'uko abivuga byanaba kuko uriya mumama ukuntu yari ababaye nibwo bwa mbere nabona mugwiza yababaye aje guhangana yanabyambariye ko aje guhangana ndavuga nti rwose mugwiza ubanza ari ikindi kintu ariko yabwiriwe hirya sha kumvise ko yanavugaga ngo reka nicecekere ngo hari andi makuru nari ngiye kuvuga buriya nubona umuntu mukuru yaje ngo reka mbe nyabizi nubona umuntu mukuru yaje muri buriya buryo ukabona yaje muri buriya buryo ujye umenya ngo habaye ikintu kidasanzwe ujye uhita umenya ngo ikintu cyabaye ntigisanzwe rero ndagira ngo mbwire abantu mbatangarize ko aba babyeyi mureke kubafana ahubwo nimubagire inama ndetse ntimunabyandike muri komenti ahubwo mubagire inama abashoboye kubahamagara babumva mubahamagare ndetse n'ibinaba na ngombwa nk'ibyo biganiro biba byaragiye bikorwa bisibwe ariko mubeho mutekanye munatuje kandi icyo nkundira abantu bo kuri YouTube nanone iyo waje mu kuri barabibona ngiye navuye mu matiku banyarwanda niyo mpamvu rwose nta muntu uzongera kumbona mu matiku
ubu uri mukizi oya iyo uzi iyo mba ntari mu matiku uzi iyo mba nkiri mu matiku nari kwicara nkavuga uti Rayira awa kuko niwe watangije ibintu byo kutwita imbwa urumva rero ariko ntago ngeye nkiba mu matiku cyane kurumva ko Mugwiza yari yaje anatuvugira yari yaje atuvugira avuga uti ntago bikwiye nk'umumama kwita abagabo iki imbwa na nijoro yabivuze urumva rero ntibikwiriye rero abantu bakagombye kwicara bakiga bakanamenya bene ibyo bintu kuko nubwo iyo ari showbiz ariko irebwa n'abantu kandi ntago irebwa n'abantu batuzuye ikurikiranwa n'abantu buzuye ni ukuvuga ngo rero uyu muntu turi goza mu matwi ye ngo imbwakazi abura icyo adukorera ni ubwa mbere mbonye uvuga inkuru disutuje niyo mpamvu hoyerega irababaje iyi nkuru irababaje rega ibi bintu bya showbiz byarenze urundi rwego tuba dukina n'ibintu tutazi uzi ko rimwe umuntu azaterwa ibyuma tubyita ngo ni showbiz dusanga umuntu yakuwemo ingoto ntiyapfa asigara avuga uti ni Justin wankuyemo ingoto nese ubwo nimba umuntu aje akavuga uti iyo sida yawe umuntu akaza akavuga turagakenyuka undi akaza akavuga uti nyecuru bayitangamo pase biranga undi akaza akavuga uti icyatumye bimuka ahantu n'abagabo bahasimburanwaga bari barambiwe urusaku ese ubundi ubwo urumva urusaku bari barambiwe ari uruhe ntago mbizi nyine ni rwa rusaku none se ubwo uri kumva ibyo bintu aba ari byo tuza dushyigike showbiz yarangije kwandura ntimuzambeshye niyo mpamvu njye nafashe umwanzuro navuta amatiku bayi atazagira umuntu rwose Justin dutaha nihe namagira Rayira none umubyeyi njyewe nama nagira kuko Mugwiza aravuga ati nimba twebwe tukiri bato tudashaka abantu bakuru baza kuduhugura kuri izi YouTube ati ntago bizakunda reka mvuge iki kintu twese hano kuri YouTube tuyiriho duhaha babanze babyemere ibyo byo kuzana impuguro kuri YouTube simbyemera turi hano turi guhaha ibyo mubanze mubyemere kabiri kambwire Mugwiza ko kuri YouTube atariho bahugurira gatatu kambwire Rayira yakoze ikosa ryo guharasinga Mugwiza mu nkuru n'ibiganiro byatambutse rero bihangane ibintu babiharasinga babikure babihandoringe babikuremo babivemo ibintu nk'abamama ariko YouTube uko iteye n'inkuru n'ibiganiro ni nabyo duhahiramo rero umuntu naza avuga uti mbonye content wenda reka nirefere mvuge kuri bu buryo kugira ngo ntaza kwiteranya n'abantu wenda babimenye urumva ariko bere kuza ngo bavuge ngo uje guhugura kuri YouTube ntibayihuguriraho wayibwiririzaho bikemera dufite abantu bayibwiririzaho wajya inama ariko inama rero ntago wayijya uvuga ko umuntu yanduye sida ntiwanayijya uvuga ko yavuze ko yanduye sida ntiwanayijya uvuga ngo yavuze ngo komeruka kanseri yogosha imisatsi none se ubwo uvuze iki ntiwanayijya ubwira umuntu ngo plante zimuriho n'iz'ubwoya bw'imbwa kuko ubwene ntiyabona yirirwa atoragurizwa ntago uko ariko bajya inama gasa ntago Rayira kujya inama ari ukwita abantu imbwa no kubashyira mu igobe ibyo byose nibyo biba bigaruye ibyo bintu rero ahubwo bo nibicara ibyo bintu babikuremo nimba tuje hano gucuruza ubwo nituza ducuruze abantu baba bafana bigaragara ariko hareke kugira abandi bantu bitwaza abandi bantu mwikoma ariko nk'abamama ntago ibyo barimo bibakwiye Justin ndagushimiye no kubyumva ni ibitekerezo byawe ku mpande zombi reka dukomeze dutegereze nyine gusa byaba byiza abantu iyo bagize ibyo bapfa mugani banavuganye bikanarangira bigaherera aho ngaho aho kugira ngo izi YouTube bizarangire zitugeza abanzi b'abantu cyose nge nawe tubaye abanzi ntago bikwiye kandi koko reka mvuge ngo umurongo mwiza nuko abantu bose twabana amahoro cyane urakoze cyane urakoze Gasaro TV.